ndasaba imana ngo ibahe kugira amaso yombi irinde gusigara n'ijisho rimwe mu rugendo nkuru mu bintu bya mbere byiza bibaho no kubona umuntu amanuka aje asanze imana adasanze abantu mane guhumugisha uranesheje ka ngushimire nshimira n'Imana cyane by'umwihariko iduha amahirwe yo gukora umurimo wayo izina ry'Imana rihabwa icyubahiro nongeye kubashimira nshima umurimo Imana ibakoresha muri ubu buryo bwo gushyira ibyigisho ku mbuga nkoranyambaga Imana ibaha umugisha ndashima cyane ababwiriza butumwa bifashisha ikoranabuhanga nk'uko kwanyu kubera ko uyu murimo wanyu wo gushyira ibyigisho online cyangwa se kuri YouTube channel bifite icyo bimara nubwo satani nawe ari umurwanyi akaba ahaca akagira byinshi cyane acisha mu bantu ariko nanone Imana yacu ni Imana y'imbaraga ndabashimira rero umurimo mwiza mukora ikindi ndashimira umuhati wanyu by'umwihariko rero aha turi igikondo itoro ry'abadivantisimusi wa karindwi aho tumusoje amateraniro y'ibyumweru bibiri yabaye mu mvura nyinshi mu bihe bigoye ariko twabonye ukuboko kw'Imana abizera baza mu mvura abashyitsi baza mu mvura iri torero rya gikondo ryateguye amateraniro neza abizera n'abayobozi bakaboneka korari zikaboneka ndashima Imana cyane ibyumweru bibiri byari byumweru bigoye hari harimo imvura nyinshi hari harimo ibihe bigoye ariko twabonye ukuboko kw'Imana abantu baranyagirwaga ariko bakaza abashyitsi bakaza ijambo ry'Imana rigatangwa ndashimira iby'Imana yampaye gutanga ariko by'umwihariko ndanashimira Imana yuko ibyo yampaye gutanga byageze icyo bimara no mu buzima bwanjye twabonye rero umusaruro w'abantu babatijwe kandi ubona baje ari ukundi kuboko kuje gushyigikira itorero ndashima rero Imana umusaruro wabonetse ndashimira Imana umurimo yadukoresheje n'uwo yadukozemo kuko kubwiriza abandi ni ikintu kimwe ariko kubwiriza abandi ibyo wababwirije bikagufasha nabyo ni ikindi ndashimira Imana rero ko ari cyo yakoze mu buzima bwanjye ubwo yakimaga ngo nyihe nabandi by'umwihariko rero ikorari abaragwa ni korari nziza ikundwa n'abantu n'abantu b'Imana bakunda gutekereza bagategura umurimo kandi bagafatanya ubwo bumwe nicyo kintu cyanshimishije cyane ndashimira iri torero rya gikondo n'abayobozi baryo n'abaririmbyi baryo barateguye pe ariko by'umwihariko iyi korari abaragwa ni byiza kubona korari yateguye amateraniro bagafata umwanya wo gusenga bakararika abantu bakagura ibitabo byo gutanga Imana ijye ibaha umugisha nagira ngo nkangurire n'undi muntu wese urimo kudukurikirana gukunda Imana agakunda itorero ryayo yarangiza agakunda n'umurimo wayo akanawushyigikira Imana rero ibaha umugisha reka mbasabire kugira ngo Imana ijye iduha imbaraga zo gukunda ibyayo ndetse no kuyikorera ndashimira rero ababyawe ubwa kabiri bafashe umwanzuro wo kubatizwa biteguye kubana n'itorero bagiye kumara amezi atatu mu ishuri ry'ababatijwe vuba kugira ngo bamenye indangagaciro icyo navuga ijambo ry'Imana ribasaba n'amahame y'ibyo twizera bikomoka mu ijambo ry'Imana nyuma yaho rero nabo bazaba ari abantu biteguye kuba bakwinjizwa mu murimo ndabashimye cyane Imana ibaha umugisha kandi mukunda Imana mukunda inzu yayo mukunda itorero ryayo kandi mukunde n'umurimo wayo mu bushyigikire mu izina rya Yesu nitwa Moza Kimu ndi umuyobozi wa korari abarwa b'ijoro mu itorero rya gikondo uyu munsi turashima Imana iyo yatubashishije gutegura igikorwa cyiza igikorwa cy'amafuna n'amafuna twateguye twibwira ko tutazabishobora ariko reka dushime Imana ko yadukoresheje uyu munsi tukaba twabonye umusaruro kandi mu byumweru bibiri Imana yabanye natwe byumweru bibiri Imana yarigaragaje by'umwihariko twabonye ubufasha butangaje bw'abizera mu byiciro bitandukanye ibyiciro by'amakorali by'umwihariko w'amakorali ya gikondo yose turayashima yaradufashije aho tutari turi kandi aho twabasabye kutuba hafi barahabaye mu gihe twagiraga ikibazo cy'imvura yari bihe bikomeye amakorali yarihanganye araboneka abizera baraboneka ndetse badufasha no kurarika mureke dushime Imana rero ko uyu munsi twabonye nibura abizera barenga 40 bemeye kubatizwa bemeye gukomezanya urugendo natwe nk'itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi nongera kandi gushishikariza
makorari by'umwihariko yahani gikondo ko nayo ateguye amafuna kandi agashyira imana nyambere byagenda neza. Reka rero dushime imana kandi dukomeze gufatanya nk'abizera tuzagera kuri byinshi. Imana iduhane umugisha. Murakoze. Thank you.